Ese ubundi ninde wamubujije kugenda? Ikipe nize twumvikane niba umukeneye, igira ibyo. Erega ese nk'izamara ipango duhuye nazo kenshi. Muribuka Kwizera Olivier? Yego. Byarangiye gute? Kwizera Olivier. Byarangiye amafaranga bayazanye. Gasogi yaje kwishyurwa na Rayon Sport. None muribuka umuntu witwa Bugingo Hakimu? Bugingo Hakimu, uyu musore wo mu left back. Byarangiye bite? Nawe byarangiye mwishyuwe. None muribuka umuntu witwa Manase Mutatu Mbedi? Nawe muri Rayon Sport. Ay, Byarangiye bite? Nabwo byarangiye Gasogi yishyuwe. Reka nkubwire, tuve muri blague, nta Rayon Sport izana mukinnyi amafaranga, ubwo tubuza bizaba kujya bikemutse. Ndashaka mubyumve neza. Yego. Nta mukinnyi tubuza rwose kujya ahashaka, ariko abantu bagomba kugira ubwenge, bakanubaha n'abantu. Ubaha ikipe yawe, mon frère. Ariko ubundi perezida, ko muri ligi, wenda buretse ko ibyo nabibabaza, mvuga ni reka mbare ngo uri reka ne kwibara nk'umuyobozi uri muri ligi uhagarariye abandi. Ibyo ubundi ni amakosa, ikipe kuba yavugana n'umukinnyi w'indi kipe ufite amasezerano, ubundi ni amakosa. Ariko ndashaka tubibe clair. Yego. Rayon Sport yo nk'ekipe, ndakubwira ibyo naganiye n'abayobozi bayo. Yego. Bavuga yuko nta na rimwe bigeze baganira n'umukinnyi witwa Maripango, urumva? Ibyo ndabivuga ni nibyo nkubwira perezida Tadeo yambwiye, kandi Tadeo mufata nk'umuntu w'inyangamugayo.